Yo, nta gutinda, nuko dutangiye filime yacu ku gasobanuyefilms.com. Kubera izi agaciro bifite, yabujije abaturage kubitema. Gutema iki giti mu Buhinde ni icyaha gihanwa n'amategeko. இந்த கட்டைக்கு ஒரு பேர். Ibi biti bifite agaciro ku buryo babifata nk'aho ari zahabu imera ku butaka cyangwa se yera hejuru y'ubutaka. Urumva agaciro? Ubundi zahabu ni ibuye rigira agaciro ariko riba riri munsi y'ubutaka. Nabyo ntabwo byemewe gupfa gucukura amabuye y'agaciro, abizi ni leta ibikora ibyo ngibyo. Sasa ibi biti nabyo bifite agaciro gahambaye kenda kumera nk'aka zahabu, ku buryo bino biti babyita ngo ni zahabu ariko yo imera hejuru. Polisi ikuri inyuma iri kukwirukankana uba uri igisambo. Imodoka ya polisi iri kuri imbere, iyo ikuri imbere ubu wowe uyiri inyuma uba witwa umutware. Ibi iri kandi kuko niko bigenda. Mujya mubona imodoka z'abanyacyubahiro, imodoka ya polisi izijya imbere ikagenda iziharurira inzira. Icyo gihe bakwita umutware cyangwa umwami, imodoka ya polisi kugenda imbere. Ariko imodoka ya polisi kugenda inyuma witwa igisambo cyangwa ibandi. Hano hari undi mukarani wamubonye aravuga ati: "Nsezeye akazi, ngiye gukurikira uno mugabo kubera imyitwarire mubonanye, nzareba amaherezo ye gusa. Nakira nzakira, nabi imbwa nanjye nzayiba." Ni umusore w'umukene, dore ahantu yirarira ariko agaconfidence. Umva, narabishyuye, mungujije amafaranga. ரெட்டப்பா வர்மா. Ariko ni muri gushaka kwishyura. Umusore aryamye yumvisha hari uwaje kwishyuza mama we. Hano hari uwaje kwishyuza mama we. Buri gihe urabyimura ngo ukwezi gutaha nibwo uzanyishyura, nibwo uzanyishyura. ஒரு பொழப்பா? வெக்கமா இல்ல உங்களுக்கு? எத்தனை தடவை சொன்னாலும் எதுக்குடா உங்களுக்கு கத்த ஆ? ஊர Umva, uri kudutwishyuza uduteza abantu, igiturage cyose kiri kutwumva ko watugurije. கேட்கணும்னு தான் கத்துறேன். N'ubundi ndi gusakuza ngo byo bose babyumve, mugire isoni mwishyure. Gute muguza nimwishyure? இல்லைன்னா என்ன? Umugabo yaje kwishyuza mama w'umusore abateza abantu. கால் இருக்குல்ல? Dore ukuntu abyuka borosa, nta n'ayo kugura uburoso afite. வாங்குற Ni ukuboroshesha umunyu. பேசுற வேலையை விட்டு ரெண்டு Umva, abantu bose bamenye ko muri abambuzi. Ufite umusore w'umuhungu udakora, bamwirukanye no ku kazi. அப்பா சொல்றது நெசமாடா? Mbwira mwana wa, bakwirukanye ku kazi? போறது இல்லையா? Bakwirukanye ku kazi, kumbe niwe uba wirukanye. டேய், உன்னதான்டா கேக்க. Ndakubaza. Ajya muri toilette. Toilette kandi aba yasize hashyize ipisi y'ibure y'urumogi, akahita abanza akayinywera muri toilette, yibanira na nyina. யாரு நினைச்சு Urumva, njyewe nimutanyishyura karitsiye yose nzakomeza nyibateze. Umusore yahise aza kugurisha inka y'iwabo kugira ngo bishyure ideni. Ni umukene ariko umubonye. ஆயிரம் வட்டி 3600. 3003 by'inyungu, ubwo ni 6000 bari bafashe karamberi. கணக்கு சரியா போச்சு புஷ்பா. Ewana, muranyishyuye. ஆயிடுச்சு. Umva se, ko tukwishyuye twebwe ukaba utaratwishyura? Yaje kwishyura wa muntu ejo wabateje abantu. நான் உன்கிட்ட கடன் வாங்கிட்டேன்னு ஊகல. Ejo waduteje igiturage cyose ukibwira ko twakwambuye, none ndakwishyuye, sibyo? Venkatadri. Rero bwira igiturage cyose ko twakwishyuye nk'uko wabaduteje. Ni nibyo koko, buriya umuntu hari igihe ushobora gutinda kumwishyura akagenda akaguteza abantu bose, akavuga ngo waramwambuye, ariko wazamwishyura kuko ntafate umwanya ngo yongere ajye kuzenguruka muri ba bantu yaguteje avuge ngo noneho wamwishyuye. Uwo muntu uba ugomba kumwambura mpaka abanje akavuga ko ugiye kumwishyura. Nimba yaraguteje abantu. Sasa uyu musore yaraje yishyura ikigoryi: "Ejo waduteje igiturage cyose ngo twarakwambuye, noneho zenguruka mu bantu bose wabwiye Pushpa துட்டை கொடுத்துட்டான். ko twakwambuye, unababwire ko twakwishyuye." Mva muzehe. Ration கார்டுல அவ்வளவு பேர் இருந்தா Ubwiye urugo rumwe, kandi ejo wagira ngo isoko ryari ryateranye hari abantu amajana. இப்ப என்ன பண்ண சொல்ற? அச்சானே. Umva. நேத்து கடையில யாயா இருந்தா? Bose urazenguruka. 120 பேர். Hari abantu bagera ku 120. Chalapathi. Charapati. Muniyamma. Munemana. Iyo ni imiryango yose ugomba kuzenguruka uyibwira ko twakwishyuye nk'uko wababwiye ngo twarakwambuye. Wa kigoryi, tuzenguruke ugende ubwire abantu waduteje ngo twarakwambuye, urugo ku rundi. Umva, kondoro kupa, Pushipa yanyishyuye ideni ryose yarandimye. Tujye no ku rundi rugo, abo waduteje bose ngo twarakwambuye. Umva mbabwire, ideni Pushipa yarinyishyuye. Tugende ubwire n'abandi waduteje ngo twarakwambuye. Kuvuga ngo bosi wacu mukuru, wa wundi twabonye nyiri ya stock, bosi mukuru we araza guhabwa miliyoni zirenga 2 kuri buri toni y'ibiti. அவங்களுக்கு 25. Mwebwe babahembe, bariya bantu turi kubyina nabo bo tubahembe 250,000. Wumva amagambo hano abakozi bavuze. Hano abakozi bari kuvuga ngo ikintu gitangaje, bari abantu tuba twatumiye ngo dusangire show, babandi bahishe ibiti, babandi ba redi ndetse bafite ntuza afitemo imigabane Pushpa, bo kuri buri toni y'ibiti bahabwa miliyoni 2, ariko bo buri toni baba bayishyuye ibihumbi. Umusore nuko ashobora kumutunga afite amafaranga ya எங்க புள்ளைய கொடுக்கதே கௌரவம். Umukobwa iyo tumushyingiye umusore, ni uko uwo musore akenshi izina rye rya kabiri n'umukobwa ahita ryitwa. Kandi kuko nibyo, uyu musore nta zina rya kabiri ry'umuryango agira, wenda ngakomoka kwande. Kandi iriya zina rya kabiri, uzi ko madamu wawe akenshi iyo mushyingiranywe wimba witwika izina runaka. Tuvuge urugero Kimomo, na madamu wahita yitwa madamu Kimomo nyine, iryo ni izina ry'umuryango. None umusore nta zina rya aba ari byo muzajya muduha kuri buri toni, kuko mwaduhaga 250. இங்க வா- Ariko mbonye ukuntu mwishe uno muntu, Arigana. nahise mbona ko kano kazi dukora kabamo risk, hashobora no kuba umuntu yabipfiramo azira amafaranga ye nica nikize. None ntabwo nyibatse 500 gusa. Niyo mpamvu nyuma y'uko mbonye ukuntu mwica abantu, kano kazi karimo risk, munkure kuri 500 nari njeje kubasaba, muhite mumpa miliyoni. கோடிங்க. Hey! Umusore ye barikanga, ikigoryi barakibwira ati twishe umuntu watwakaga 500, aho kugira ngo kigire ubwoba giteye kiti nge murampa miliyoni, mbonye ko ka kazi karimo na risk. டன்னு கோடினா Buri toni y'ibiti tuzajya tuba muzajya muduha miliyoni. கட்டையெல்லாம் சன்ன மூ Bitise nanjye ibiti nzajya mbyijyanira. Wari uri kuvuga ngo nsohotse hano amahoro ngo kubera mumbabariye. நான் போகணும்னு நினைச்சேன். Nasohotse hano atari uko mumbabariye, ari uko mfashe icyemezo cyo kuhasohoka, ntabwo ari imbabazi zanyu zimbeshejeho. புஷ்பானா flower. Izina Pushpa iyo ndivuze mugira ngo risobanuye indabyo, fire. ariko risobanuye umuriro, risobanuye fire. நினைச்சாதான். Ntabwo mbeshejweho n'impuhwe zanyu, nasohoka hano.